ziraduhangayikishije kuko ubundi yakagombye kuba ari kwiga ibintu bigayitse biduteye isoni ni abaturage bo mu mirenge itandukanye y'akarere ka rubavu baganire na radiyo tv Ten ku kibazo kirebana n'uburere bw'abana muri iki gihe by'umwihariko abaturage batuye mu mudugudu wa rugerero akagari ka gikombe mu murenge wa nyakiriba ahatuye aba bana bombi uyu mwana w'imyaka cumi n'itatu wasambanyije mugenzi we w'imyaka ibiri yemereye umunyamakuru ku ibyo yakoze yabikoze nyuma yo kureba firime z'urukoza soni biriya bintu wabikuye.

bamwe mu babyeyi bo mu karere ka rubavu bavuga ko bahangayikishijwe n'abereka abana firime zitabagenewe bakavuga ko bakwiye gushakishwa maze bakabiryuzwa kuko bigira ingaruka ku bana babo wow. ngabino byabashira muri televiziyo ubu ni amafilmugasanga basize mu bino bya porono abana bicayemo ugasanga basize bino nyine bidashoboka bitashimisha ababyeyi ugasanga abana bari mu kigerongo kino bari kureba ibyo bintu abari bikoze aso niyo ntabwo abana bangana gucara bakureba ibyo bintu ingaruka ziri kutubwiraho ni uko nyine bari gufata utwo twana twacu bakaduhohotera bika imitima yacu ikatujya ntago bakagombye kwereka abo bana izo filime z’ibishize by’isoni ibyisane ntago bakagombye kubyereka abana bari abana bakuru mu kigero cyo bagezemo ntago ari abo kureba ayo mafirime ugomba kureba abantu bakuru b'abamama ukirinda kubyereka umwana kuko nawe azamuka agafite imico mibi nange ntago nakwishimira ngo umwana ngo agende yicarane n'abantu bakuru ngo ari kureba filime, abantu berekana amafirime bere kujya bereka abana bajya bazereka abantu bakwiriye kureba firime mu myaka yabo ku rundi ruhande hari n'abanega babyeyi bavuga ko bateshitswe ku nshingano zo kurera ari nayo mpamvu abana babo bajya muri izo firime n'izindi ngeso zitandukanye kuko batitabwaho n'ababyeyi babo Na nyina nabanyonani babizi ninzayi narabyaye nabya abana icumi muri abo bana icumi nubwo bapfuye nta mwana wanjye wageze agasambu yakiri hanze none uwo mwana imyaka icumi ari kugeza asambu asambira isambire aba babyeyi bagende baje bareba abo bana babo nubona umwana agejeje saa kumi n'ebyiri atarataha mu rugo mpunsi ubuyobozi. ubuyobozi bw'umurenge wa nyakiriba aho uyu umwana w'imyaka 1umi n'i3atu imyaka ibiri batuye bwavuze ko butari buzi ko izo filime z'uruko za soni zerekwa abana muri uyu murenge ariko ngo bugiye kubikurikirana no gukora imikwabo yo gushakishaho izo firime zerekanirwa nk'uko umunyamabanga nshingwa bikorwaho uyu murenge nyiransenga umva monika bivuga byari ku murongo wa telefone ntabwo ibyo twaritubizi tugiye kubikurikirana ubundi kwereka abana firime noneho kongeraho ngo yiruko zastoni nica gihanwa n'amategeko kua ngo cya mbere rero kigiye gukorwa ni ugukomeza kwigisha kuko ntabwo ari ubwambere tureba tugiye kubyigisha ni kwigisha ariko no gukomeza gukora imikwabu tureba ahantu herekanirwa izo firime ntakubwira ko tugiye gutatwinjiramo turebe ngo ni hehe muri rugerero haba hihishe bari kwerekanira filime urumva nguwo ngu washobora no kuba yarabihashe ahandi hantu kubikurikirana tugiye gukomeza is ariko nbukoari ubwo bugenzuzi bwimbitse tureba aho bose ari kwerekana izo filime nuko hafunga ni mu gihe ikigo cy'igihugu ishinzwe imikurire no kurengera umwana ncda icyo gishimangira ko abereka abana benda izo filime z'urukozasoni bagombye gufatwa bakabiryozwa kuko aba bakora ibyaha nk'uko mukankirihimakire ushinzwe ubutabera bubereye umwana no kumurinda ihohoterwa mu kigo cy'igihugu ishinzwe imikurire no kurengera umwana umwana mu ngengo yaryo ijana na mirongo itatu na gatatu mu itegeko ryo ku wa mirongo itatu z'ukwa munani bibiri na cumi n'umunani rivuga ko umwana wereka umwana amashusho cyangwa kumwumvisha amajwi y'urukoza soni abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igihano kiri hagati y'imyaka itanu n'irindwi ndetse n'ihazabu ya miliyoni eshatu na nubwo nta mibare na kuka y'abana bagenda bafatirwa mu nzu zerekanirwamo sinema igaragazwa n'inzego z'ubuyobozi mu karere ka rubavu gusa ababyeyi bamwe bashimangira ko hari benshi bagenda bananira bakararurwa na filime bagasaba ko inzego z'ubuyobozi zakwita cyane kuri iki kibazo tv ka rubavu